haba iyo izuba ririmo kuva cyane ngemene ku mutwe niyo mpamvu avuga ngo iri n'izuba rimena imbwa agahanga nase wori imbwa ariko buriya ibaze izuba rimena imbwa agahanga umenye ko ejo tuzakora akazi turaranye ibiraka bigeze nko muri 3 yakamwana nahise muhamagara arambwira ati nzovu ngenge gukora muri roje ariko ntiyansobanurira iyariyo kwa mutwe kuri kaburimbo cyangwa twahare ni hano imbere gatoya aho twajyaga turara byanze bikunze muri roje nindamuka mubuze ndeta mureka ariko hano niho nzi yajyaga arara byanze bikunze dushaka kumubona aha niho yararaga baba bicayemo si nguyu yaka gaho uretse yaka wamenyereza Sodoma reka tubiganire kwahita Imana ziramuhitana matimba twanze uko imyenda washaka kwigura se nanga ubundi nanga arameza 15 nka data ni ihene se akayandi yama umaduke sinwemera n'amafaranga afite ese weye inzoga ngese sinamworohereje imyenda yitahanye nubundi n'ahandi uragenda ntabwo muri kumbwira ntabwo bivamo ndabambera nezo nzaga ubu se duserereye umunsi wa mbere wa kabiri nibwo uzaza DCTV Rwanda. Narakoroye cyane kuri iyi nshuro ntushobora kongera kunesha umutwe ubu sigiye naziye muri no rugo mubona ryo ariko papa ntago rirarenga nuko tashanje sivita ubu ngubu abadamu natwe tugomba kwihagararaho umugabo yiha kwikomeza ngo kujya mwinginga mwihorere nono cyane cyane yo mbonye ka shyashya kuri njye ubu mozeho n'abantu voilà icyo umemye niki nukundi dikiriza muri Rwanda si kwa ça Jeff none ni kimenyemenye kugira ngo mwereke yuko warakaye neza umuhungire wawe ujye kwa se na nyina mais je dois prendre ma décision je suis un homme Jeff atinyuke ambwire ngo yariyubatse buriya Jeff yiyubatse ndakurahiriye nuramuka utwari uriya mugabo uzamenye yuko uzatabya unagushaka ko nambikwa ingofero y'ububyeyi ku myaka yanjye nashobora kumenya umwana uri kumbwiza ukuri no kumbwira ibinyoma isongera mama wanjye ntabwo akwiriye kumenya ibintu byose bibera muri uru rugo ngende umukobwa ndi umwana muri uru rugo ntabwo ngenshi nzi kujya mbyukanira amapasi cyangwa se nkoropa cyangwa se nkora ibyo bintu byose uri gutekereza uzi ko nahakaniye ababyeyi nigira inzanga nigira umusazi kubinkangisha nzakuniga njyewe nzakuniga Hello my beautiful people, nizere ko mumeze neza, nizere ko mumeze fresh muri yagiye hatandukanye. Abari mu Rwanda, abari hanze y'igihugu ndavuga aba diaspora muri sange, hope you nakugenda we doing fine. Nje nitwa Sot Official, niyo mazina yanjye nahi ni DC TV Rwanda. Ubu tuvugana ni mu gitondo tuzindukiye ahantu bita Imatimba ndi kumwe na Nzovu. Muhungu umusore cyangwa se umupapa w'abanyarwanda. Nzovu umeze neza? Meze neza nta kibazo wabona nta zuba. Urabona Kigali imeze neza. Burangiyewe buriya iyo haba iyo izuba ririmo kuva cyane ngemene ku mutwe niyo mpamvu avuga ngo iri n'izuba rimena imbwa agahanga ariko nase wori imbwa ariko buriya ibaze izuba rimena imbwa agahanga kandi imbwa buriya igira umutwe ukomeye cyane wabigeze ku muntu bigenda bite uratangira ukumva imitsi yareze hanyuma rero tuzindukiye Imatimba musanzwe muhahira Sodoma musanzwe mujya korodoro we na kubera iki none uyu munsi mwahisemo kuzindukira Imatimba cyane yuko none wambwiye ko tugiye no guhiga yakamwana bimeze bite ngewe urabona ntago naje kugura indangamirwa za Matimba Matimba maheruka kera nko muri za 90 na kangahe hariho akabari bitaga Cosmos hari Cosmos n'akandi kabari bitaga kwa Hitimana usibye ko Hitimana atakiriho Imana imuhiruka bidashira yitabye Imana ubwo hari ryari nko muri za 97 muri za 2009 ubwo wanyweraga kwa Hitimana nanyweraga kwa Hitimana nkazamuka nkajya Cosmos Primus kegera guraga 450 ubwo ni muri za 99
9 n'umunani ahubwo. Hanyuma rero naho wageze uhahira se Matimba ntabwo zinangamirwa zawe ntabwo zize. Imatimba usibye muri icyo gihe nahaguze icyo gihe ko ntabwo bavugaga indangamirwa bavugaga indaya. Nimwe mwaje kubibatiza murabisigiriza. Icyo gihe usibye indaya imwe nasamuye nkayihonga inote y'igihumbi. Dore se byere yaguraga 25 indangamirwa igura igihumbi. Amafaranga y'icyo gihe afite agaciro. Urona ikiro cy'ibiresi cyaguraga ngaye 35 twahayiraga ku isoko ry'Inyamirambo. Ibintu byagurwaga makeya cyane. Hanyuma rero urambwiye ngo umuntu witwa Yakamwana yaraye hano impamvu ngiye ntago naje kugura indangamirwa hano ahubwo icyanzanye ni uguhiga Yakamwana. Wamusize hano nimugoroba? Oya ninjoro ku mugoroba nko mu masaha 2 twari dufite umuntu wo kutugura agacupa baoba. Atugura agacupa aratugurira amaze kutugurira Yakamwana aravuga ngo aherekeje umwana agiye kuzashyira mu mago uvuka i Muhanga ngo agiye kuko umukobwa aba kwa mukuru we ahantu bita Noruveje ari hafi yo kwa Bandimbati. Umenye ko ejo tuzakora akazi turaranye ibiraka bigeze nko muri 3. Nanjye ubwo nahise mfata moto ingeza mu Gashyekero. Nkigera mu Gashyekero ngeze ku buriri iyo ufite umuntu w'inshuti yawe bitewe naho umusize Yakamwana nahise muhamagara. Arambwira ati Nzovu ngenge kora muri loge ariko ntiyansobanurira yariyo. Numvaga yuko byanze bikunze yaraye Sodoma. Nazindutse njya Sodoma ngenda mbariza buri loge. Arambwira ngo Yakamwana ntiyageze ahangaha. Ariko akaba hari loge imwe twajyaga turaramo hano i Matimba. Ndavuga nti byanze bikunze reka njye kwa mushakira ndeko namubona nkamubwira nti byuka tujye mu kazi. We nk'umunyamakuru dukubitanye akakanya ndimo kugenda mpigahiga Yakamwana muri aka gace. Bivuze ngo indangamirwa za Sodoma mwazihaze za koridoro mwazahaze. Ntabwo ari njyewe Yakamwana ndimo kumuhigahiga ntabwo nge naje mu ndangamirwa za Matimba. Ngengeze Matimba ndimo guhigahiga Yakamwana ngo ndeko namubona nibura ngende ndeba no mu maroje ya Matimba ndeko namubona. Mwararaga mu zihe roje? Hari loge twajyaga turaramo twayirarayemo. Hari umuvandimwe wacu bita Kiroso muri imisi umwe bafunze harano yajyaga tuzana na modoka ariwe tukayiraramo. Ubu niho ngiye kugerageza guhiga Yakamwana ndebe yuko ahandi hose wahize byanze niho nshigaje honyine nimubura ndetse nisubira igikondo cyambe najya mu kazi mureke umudakoranye tudakoranye. Niyo munsi wuzu udakoranye na Yakubumva atari igihombo koko Nzovu? Ni igihombo ariko byanze bikunze Imana ifasha ndamubona. Hanyuma urambwiye ngo yaherekeje umukobwa umwe wakunda hasa ubukwe bwa Yakubunda ubona buri abukwe buzaba ubukwe koko? Buzaba kuko uriya mukobwa ni umwana mwiza. Ubushize ko hagiye bwaye bugiye kuba bisa nk'ibyanga. Hari umuntu uba ufite amafaranga Yakamwana Nyirabitanga icyo gihe yagiye gutabara umuntu wo muri famille wari witabye Imana muri Kenya. Biba ngombwa ko ubukwe bwa Yakamwana buhagarara. Ariko uwo mukobwa afite ubwenge. Yabwiye Yakamwana ati Yakamwana yagiye yashatse kumudama ashatse kumubomora. Umukobwa aramubwira ati ngiye tuzaryamana tuvuye kwipimisha. Uriya mwana afite ikinyabupfura ategereje yuko ubukwe buzaba. Hanyuma wahirukaga muri zino karitsiye z'Imatimba kera urabona bihagaze bite? Imatimba ni ahantu hazima. Ni ahantu haba hari muvoma y'abantu benshi bitambukira. Ari abajya za Kimisagara hehe ku Ntaraga. Urumva Imatimba ni ahantu handitse izina kuva kera. Buri Matimba nahajyanya na Sodoma no mu Migina. Ni amakaritsiye ateke. Yego tugenda noneho tujye kureba Yakamwana tugenda tuniganirira. Use Imana ishobora byose. Turi mubone nanjye nabonye Yakamwana ko arimo gutuma ntibonera akazi. Abantu benshi bavuga ngo bagiye kuma ikiganiro ngo nimba ntari kumwe na Yakamwana ntago dukora. Nk'uwagiye kunyicisha inzara shabyihora. Twigendere tujya kumuhiga. Wafataga kamera ukagenda noneho dukurikira tukagenda tuganira mwana. Naho ubundi Nzovu
zino karitsiye urabona ukuntu ziba zishyushye. Oya abantu ngiye bimatimba ndabakunda ni muvoma abantu baba batambuka bagira bati urabona muri business ikintu wacuruza imatimba cyose cyagenda kubera abantu uzi nk'uwakubita umureti ninjoro hamwe na chips ubwo ni iki ifiriti hamwe ukabatekera n'ibyo bita igikomando igikomando cyo kimeze gute ni ibishyimbo nimba na capati n'amagi sinzi ariko ni gutyo sama nakwigisha agachips n'indera agachips sinize se naho se ketchup urayizi buriya ugiye i Bugande ukabita ndashaka ifiriti ntago bapfa kumenya ibyo ari uvuga chips ketchup urayizi nibyo bindi bamena ku ifiriti ibisa gute bitukura ariko ngiye sinjya mbikunda kubera bira bintu simbikunda mayonnaise margarine kunywa amata sinjya nyanywa menya ariyo mpamvu nabaye mugufi iyo nza ko ibyo byose nabiremba narabaye muremure birasa nibyo bigira umuntu muremure sama vitamini se oya biriya n'ubundi biza byogera mu mubiri umwana utarabonye indyo yuzuye akeshi aragwingira buri umwana ategetswe kurya igi rimwe ku munsi kandi we ntaryo wigeze urya ntago njya amagi ndetse ko ibintu byose by'abasirimu narakimwe urya shabyihorera byose byagenze bipfira hehe urabona biterwa n'icyo umuntu akunda cyangwa akuze n'ubundi ntabyo avuga ati singiye kwimenyereza ibyo ntazabona se urwego ngezemo rw'amafaranga igira igura ngahe igi ni 200 amata agura ngahe amata y'inyange ni 900 cyangwa 1000 margarine igura ngahe ntabwo mbizi ntabwo mayonnaise igura ngahe kuki se ndenga nkabigurira indangamirwa kandi ntabirya ibyo utarya uragenda ukabigura indangamirwa kugira ngo babone vitamine vitamine uzinaga mu ndangamirwa kugira ngo zinageho kuko buriya urazikunda iyo umukosoye hari ibyo aba yatakaje aba yatakaje ibiro uri kugarura vitamine ngaho ngo nta kintu muzima ari ko mvuga indangamirwa za Sodoma se namenyereye ndavuga izimatimba ngo nta kintu ujya uzimarira nzovu rega nanjye ntago zimpomose none se waragiye urazaka zirakwiye amatembo urebye nabi utamenye n'ivide urarirya oya bagahita bakudoda neza ujya gutereta indangamirwa y'imatimba wambaye kasike kugira ngo nibakubita umutwe kasike igukingira bivuze ngo utagiye wambaye kasike ushobora kuhavana imisare ni imisare ariko ngo ejo bundi nawe ngo yarakubomoye umutwe yari umennye ariko ntabwo nta mutwe ni inzara bandiye nose ubundi byagenze gute nzovu ntabwo ibyo bintu bigeze ubimbwira ngewe ubundi byagenze gute kugira ngo shani ibye mama Queen twagiye mu kabari ka Sodoma ahantu bita kwa Tesi turamwenda muguriye atanya byandi byo kwiyenza ashaka kunkubita abakozi bo kwa Tesi b'abakobwa baramugukubitiye ahubwo bakimara kumukubita bahise baduhamagariza imodokari y'umurenge wa Gikondo dusheduka turi kuri brigade y'Igikondo yena akamwana iryo joro twaraye muri sare tumeze nk'aho dufunzwe washinde turi muri mabuso utazi ko wagezemo tuvamo buke bwaho ndiriye somo akuyemo isomo nakuyemo nukuzana nitondera mama Queen kuko nubwo ntago navuga ko nafunzwe ntago badushyize kuri polisi twicara ku ntebe tugeza mu gitondo ariko twanaryamaga ku ntebe ariko twaje mu gitondo ribira dufungura isomo nakuyemo ni ukwitondera nk'abantu bagira amahane kuko hari igihe birangira undi ugira amahane akubise umuntu ukabigenderamo cyane bakamukubita aho hantu ni yese ko twagenze dukomeze tubashakishe kuko ni hano hirya gato ubushize twaraye jye wirinda dore ibintu byo kurwana abantu bazajya barwana ujye uhagendera kure nzovu nzambige aya umuntu yangira inama nzovu ko wagiye kuri brigade ukagira amahirwe ukarekurwa ubwo nturimo gukomanga imageragere urabona imageragere yose barambwiye ibaze nk'ubwo mama Queen baza kumukubita ko yakubitwaga n'abantu benshi yaza gukomereka cyangwa akanapfa nanjye bari guhita bamfunga bavuga ngo ndi umufatanya cyaha icyambere ngiye kwirinda mama Queen rero dore tugeze kuri kaburimbo handi kuri nuzi
kuri kaburimbo traffic wagira naho tugeze kwa mutwe kuri kaburimbo cyangwa twahare ni hano imbere gatoya aho twajyaga turara byanze bikunze muri lodge nindamuka mubuze ndeta mureka urahita umukaraba ndahita mukaraba twinjyeho turebe ngo bimeze bite ndabona tugeze kwa mutwe ku gahanda k'amabuye ni hano niho koko iyo twavuga kuri kaburimbo twakataga nka metero zitereza bakatishaga gutyo imodoka igahita yinjiramo hano ni hano reka twinjiremo rero nimubura muri izi lodge aha ndamenya ko baraye bamwisha ahari banguka reka n'undi dukomeze tumuhigahige ariko hano niho nzi yajyaga arara byanze bikunze dushobora kumubona aha niho yararaga ahantu muba mwarahavumbuye mute koko hano twavumbuye hari umuvandimwe wacu bita Kiroso harya ni Kiroso wahabarangiye niwe wajyaga tuzana hano tukanywera agacupa hano dufite n'ivatiri byanze bikunze yarababomoreshaga yakamwana muhize Sodoma namubuze reka nze muhigira hano ariko ndamukamubuze ndahita nkuraho umushuti wawe urahita ukuraho uteka ari mushuti wawe ese nimba namuhigiye Sodoma nkamubura nindamukamubuze matimba simubone urabona nakora iki ndamukatira ntari bibwo musengere ni abuze kugira ngo uhige umuntu w'inshuti yawe rigashobora no guhura n'ikibazo n'injoro kandi n'injoro twari turi kandi bari kubahamagara akazi bari kubashaka mwembi biba byamurenze njye biba byambaje kuko abo ndimo kuvugana nabo ngo nutaboneka wenda yakamwana akazi ntakubona wagira ngo yakamwana yabateye imiti yo muri Kongo erega iyo mwahuye uzanabicunga ibintu bitabihinduka ikibuga bitabihinduka bigoranye cyane namuhigiye Sodoma ndamubura numve ko ariho yagiye kubomora dore uturi two dutebe baba bicayemo si nguyu yaka ngaho bise n'iki noneho have uretse sinakuguriye byeri none se ubundi ababangira nta by'amatangazamakuru nkeneye mumpereza yanjye ese ntiyakwishyuye ndaya ngomba kumva ntabyo bindeba kandi nakubwiye ko uzazirangamira by'umusitari ntabwo bindeba nose byagenze bite twararanye ijoro ryose handi yarakubwiye wamenyereza Sodoma reka tubiganire kwahita imana ziramuhitana uretse sister mujye muhana tubaze tuganire yakabyagenze gute umuntu twahuye turanywa turarya arambwira ngo ndi umusitari ngo arankunda ibi byose babigaburira abana banjye uzovu nimugoroba ngo abana banjye ibyo biryo ko nabishyize mu nda ndabitahana yaka hani matimba bakubitana amavide umva ntabwo bimbwira kuneza abantu gira mugenzi wawe gusova ugire kukibuye igihe cyose mbabaza yaka niwemeye ukaguma kuza Sodoma uje hano kugira gute Sanyamirambo sezo hari ikibazo hano ni matimba twanze kwa imyenda washaka kwigura se nanga ubundi nanga ari amezi 15 nka data ni ihene se mubabarira umukato ituri imwe nangahe se ituri imwe tuyibarira 5 kandi andi amatura 3 yose se akamwana 3 arashobora nose amafaranga yose wakoreye yagiye dore tukonase icyo cya ego hibaza gose cyatanu naya nasi uri kungurira ariko eguje gira vubavu wamubari kuko reka nkwereke none yakamwana inshuti yanjye mubabarire yakababomoye bose umva mereza shaka yandi yama umaduke sinwemera n'amafaranga afite mweye inzoga zindutse burushete wariye atanu koko imbabarira nukuri reka nta cyatanu mani nkeneye ko se wankupa ko Sodoma bajya bankupa nadideni ubwo uransigira ingwate y'ikisi ubwo nta kibazo nsigira zino nkweto agenda yambaye ibirenge nk'umuntu w'umusitari reka nankwereke yaka ni inshuti yanjye reka nanjye nyongere 3,500 reka 3,500 n'ibiki ubwo nyine ndatwara n'izi nkweto nongeranye yakongeramo inkweto koko ngeze sinamworohereje imyenda yitahanye
n'ubundi n'ahandi uragenda ntabwo muri kumbwira ntabwo bivamo ndabambaye n'ejo nzagaruka ubu se duserereye umunsi wa mbere wa kabiri nibwo uzaza nzakwishyura neza oya ahubwo ntabwo uzamanura ikariso nayakwishyura yakanakubwira iyo wigumira Sodoma mu birindiro byawe wazaga imatimba wowe imatimba ntabwo uhaza ugize amahirwe n'umutwe ntibawumena cyangwa imyenda bayijanike mu maso bitatatanu ihanganisha urabona nkuriye bitatatanu muhereze ugenda yafate mwaza ndi kuri telefone yakamwana ni inshuti yanjye akanyenyeri ujya ushimira nzovu aragusovana hose ariko nanjye nzovu ndamurwanira none si akanyenyeri rimwe mbwira nomero yawe yimuhereza yandike niyo mpamvu ngiye gushaka umugore izi ndangamirwa nkazivamo burundu ubundi simera uko ufite umugore ayo mwariye nayo mwongereho ya mafaranga yose ndayagwaye ngushyiraho 10 hafi na 2 sinakoze hatura umuntu w'umugabo yakaye kambiku nkura mugore genda nkura mugore ugiye gushaka namukarabye yaka oya buretse gato yaka ntabwo umuntu wahura n'ikibazo ufite ubushobozi bwo gutabara ngo mbere yo gutabara cyakora gusa indangamirwa uhita uzikatira umuntu araje arambwiye ngo uri umusitari ngo ndagukunda cyane ngo njya nkubona kuri YouTube ngo none ngo bagira amayeri menshi none hari ukumva yacuruza gute hari undi wanjyanye mu kabari ejo bundi ngo agiye kungurira dufata icyo kunywa dufata icyo kurya arangije arambwira ngo ninjye uri bwishyure kandi ari wowe wagiye kukugurira ari we wagiye kungurira we yarambwiye ati ngwino ngewe ndi kunywa ubagura inzoga nyinshi bashaka kuguhombya bakajya muri toilette bakihaga bakaziruka ngo kugira ngo bahombye umugabo bakagaruka bagasaba izindi bakanywa uziko ngiye narutse inzoga abantu mwanda yamwe muri kubona ibintu mudukora bizabagizaho ariko nabo waritse nabo bashaka kubaho ugiye gushaka umugore wa gahunda zigeze gahunda zo gushaka umugore bitarenze kwa kabiri byo umugore tuzaba turi kumwe nzovu ubu bintu urabiha umugisha koko kwa kabiri gahunda ziba zawe nimara ngiye gushaka umugore mwanda yamwe ibyo kurirwa munahuna mu mabuno yanyu jamais de la vie ntabwo muzongera kumbona ubwo ugiye kuzinsigamo watse nanjye nkarongora se wowe nufite umugore n'abana ese mbana nawe wowe watekinike ugasubira ku mugore wawe ubu nagashaka ko basiga mu ndangamirwa ntibazanyica njyenyine yewe ngiye kwishakira umugore ibintu by'indaya rwose parike igihe nasambaniye ni kirekire cyakora ningira amahirwe nkajya kwipimisha ngasanga nta sida mfite sha hehe n'indaya nzahita nsezera ku ndaya burundu sida uzayibura ariko wowe wagiye kuzita indangamirwa kandi ari indaya kubera ni indangamirwa tujye tuzubaha noneho murazirangamira urayibona ukarangamura ntabwo sida izaburamo niko nzova avuze wapfukamye nkagusengera unsengera wowe uri pasiteri pasiteri nzovu ndapfukama umusengero murambikaho ibiganza aho se yaka tuvugisha ukuri ko ninjoro twari turi harya ni kuri baoba ni he kakabari namuherekeje mugeza ngemeruka kuri stade ahita afite akamoto yerekeza he na ruveshi ikaramu nese wowe kuki wahise uza hano ugahita uza ku ndangamirwa utandukanye na sheri mwese ko yambwiye ngo azambamuza ariko tumaze kwipimisha niyo mpamvu uza mu ndangamirwa kugira ngo umuntu aze kunsura agende atanansamuje uhita ubishaka nahise niyaranja rwose uhita ukoresha plan cyo kwa yaka ariko se ubu ngandeba ntubona ingaruka reba nk'ubu ngubu ushize nzovu bamusigiye imisari nawe mwari mwicanye hariya mwaritse bino bintu mugashaka abagore irandaye ni n'umusore yari kuguhitana cyari kunyica pe wenda yaba ari n'akaraya gato ku buryo twajya mu mitsi ubonye ukuntu ari igisore wabonye ibuna afite mfite buna ariko shana riseseyeho ufite nimero ziwe se ngo ume nanjye muhamagare nanjye mubomore ndaziguha urazimba ariko ni ukugenda uyafite nditwaza amabuye abiri mu mufuka mama kwini araterura akajugunya uriya we noneho araguhita wabonye ukuntu ari umusore afite ibuno shaho yari karagaga nkawe naricaye akamwana akabona amafaranga uba yashyize kugira ngo
mugeraho neza uburi 5,000 byo kumwishyura. Ega banyweye cyane ariko uzi amafaranga yandiye uzi ko twariye burusheti zigeze muri 12. Ngo burusheti bigura ngahe? None uzi inzoga yari ari kunywa yanywaga mitsingi y'abagabo ariko abagore b'iki gihe nk'abagore banywa mitsingi nari nzi ko mitsingi ari y'abagabo primus kabi y'abagore none abagore nibo basigaye binywera mitsingi. Bizagenda bite? Nakaga mitsingi nawe akakindi umanura namaye nagize wenda yagukosomye hafi 30. ese jo nitwirirwa utwo wakoreje ubu yatujyanye twose cyatanu mbonanye nicyo nari nsigaranye na cyaragihuye. Hanyuma rero uranigira n'akamoto negera n'akamoto tujye turagenda n'amaguru aho tugiye gukorera baratwishyura n'ubundi aya moto. Uziko bizarangira depression nayo ibafashe bikarangira mwitwikiye mu nzu nka wa mugabo numva. Aya twaye ntago tuzitwikira mu nzu aho kugira ngo tuzahunga twigendera. Mwumvisha abakuru y'umugabo witwikiye mu nzu n'abana. Shara mugabo ariko ni iki? Inshuti yanyu. Njye ni inshuti yanyu naramukoreye. Mu biganiro mu mafilimi. Ako nge sinigeze mukorera nakuvuganye na manager wiwe. Manager wiwe bwa businzi bwanjye turaburana. Turananira yaramamagaye rwose turamugabo witwitse. Imana imuhiruko ridashira. Nge ahubwo nubwo yitabye Imana cyo namugaya nuko yatwitse bari abana. Nge bari abana barambabaje. Bari abana nta muntu batababaje. Bega kana kagakobwa we. Nakabona gakufoto nkarira. Ari kuvuga ngo tuzatora Kagame sinzi niba akavideo kakora akabonye. Narakabonye sha. Sasa nk'ubu we byagira ku rwego rwo kwakuyahura n'ubwuzima bwa kwanga. Nakwiyahura ngeze ku munota wa nyuma. Birangiye ntabwo napfa kwiyahura. Ngiye banandase kano kaguru. Umusikare twari turi kumwe yarambwiye ati yaka tugiye kuruka tugusije kandi niba gufite barakwica nabi. Reka ngukubite ry'umutwe. Ndambwira mbabarira ntunyice we simbuka nsigira akabunda kanje. Nibaza ndabarasa nanjye banyica ariko ntabwo ndi bubure nanjye bunuburamo. Umukobwa yaragenda ariko bageze inyuma. Komanda wacu bamwitaga Alpha tukamuzinzi karusaga. Abo twabanye muri CNDP baramuzi. Yari ayiwe w'icyama. Yahise atanga komanda aravuga ati mwadivasingi. Barabasikari barashwe mu bakure ku kiwanje. Abasikari bacu baradivasinze twari dufite biko yari yaturutse ibumoso. Baradivasinga bakubise amakompora abiri yarapigi. Aduye ahita yiruka baratsa badukura mu kiwanje ku kibuga cy'amaraso. Naravuye kano kaguru butsi nari nambaye yuzura amaraso. Asigaye ahaguruka mu kiganiro. Usigaye warigize yaka. Ariko isegeteje buri nawe yagiye mu nama haguruka mu kiganiro. Tuganireho gato n'undi yaka. Uri cyo tubwira. Ubwo bigenda bite? Nukuvuga bahise badukura ku kibuga bahise baza baraduterura yaramaze kwiruka ko tuba dufite abaganga. Baragenda baratudeployinga nako baratuderesinga baraduha amaraso n'iki bankuramo butsi tegereza kubona wambaye buti kuzura amaraso buri umuntu agira amaraso menshi ni kwa kundi amahirwe nagize ntago nari nanyweye mbwire n'abandi barashe bura kujya kurwana wanyweye ni byiza pe upfira mu munyenga ariko iyo wanyweye ugafatwa n'isasu urava cyane kurushaho mbwira abasirikare rwose muri kuri tere cyane cyane by'umwihariko aba M23 iyo wanyweye inzoga nyinshi ukaramukurashwe amaraso aba yashyushye kugupfuka biranga barishimira kujya kurwana wanyweye inzoga nyinshi buriya iyo ugiye ku rugamba wanyweye inzoga nyinshi ukagira amahirwe mabi ugahura n'isasu cyagiye wari gukira amaraso ava ari iminsi akagushiramo ugahita upfa kurwana watsinze ni byiza kuko abantu nta wasiwasi uba ufite uburi mu munyenga ariko nanone bigira ingaruka ushobora kuraswa isasu ahantu utari gupfa ariko kubera ko amaraso aba yashyushye akava ari menshi ugahita upfa. Yego hanyuma yaka turi no gusoza iyo ni inama ngiriye abasirikare muri kuri tere
yego by'umwihariko 23 force turi gusoza byasaba iki kugira ngo ureke inzoga bakurikira inzoga byo ntabwo byapfa gukunda uretse Imana yonyine niyo yankura ku nzoga Nyagasani wenyine nk'uko yankwiye ku rumogi niwe wankura ku nzoga baguhereje miliyoni 5 bakubwira ati yaka ngiziri hariya ku meza rekana n'ikintu cyitwa inzoga na alcohol bo nazireka ariko nashakisha ibindi biyobyabwenge nzajya nkoresha ikiyobyabwenge ubwo ntabwo wabaho nta kiyobyabwenge ufite mu mubiri ntibibaho gusa bizaza ku buryo wenda Imana niyihindura umuntu buriya ntiyazagira ukuntu kubwira ngo yaguhindura haba n'amasengesho y'aba bapasiteri kuko nabo ni inkozi z'ibibi ntabwo rero pasiteri ari we waguhindura cyangwa se ngo wenda ngo abapfumu ngo baguhindura Imana yonyine niyihindura umuntu ase umugore wawe ari proud yo kunywa inzoga y'uko umeze umugore wanjye rwose yarabyakiye siko nkunda agacupa itabi yarabizi ko ndinywa ariko kugira ngo muhe discipline mwubahe nzajya ndinywera hanze ninjire mu nzu narimaze ariko umugore ntabwo yantegeka mbisubi kwanza nisubiye nzajya ndinywera no ku buriri udasibwa ko wisubiyeho bigenze bite waya hari ukuntu uba umugore cyane akagusuzugura ahubwo ngewe umugore wanjye muri rasiyo nzajyamo agiye guhaha azajya amahiramo n'itabi ryanjye ndanywera ku buriri ngahanyumvira mbese uzajya umutumuraho amatabi ugiye kuba nk'aba bagabo ni ukuvuga ngo itabi agomba kuba azi niba agiye guhaha ubugari umuceri ibishyimbo n'itabi intore zaba izasenyutse zaba iza turose agomba kuzizana mu byo agiye guhaha hari abantu bavuze ngo ntabwo wabasha gutunga urugo bamara impungenge abantu bazi yuko natunga urugo kuwa mbere cyangwa kuwa gatatu muzambona ndi kumwe na madamu wanjye agatoki ku kandi bana ntabwo ari ubukwe njye nzabahamagara muzi iwanjye murebe iwanjye murebe ukuntu nzaba ndi kumwe na madamu ndi kumufasha no koza amasahani inzira hari se irateguye ni inzu tayari ubu ngubu inzu yafashe uzabahe mu cyumbati nzajya gutura mu mujyi njye gufata shamburete umugore umujyanye mu cyumbati nari njye gufata shamburete y'ibihumbi 50 ariko narebye nabwo se ndafata shamburete abashyitsi bazajya bansura bicare ku buriri na mama navuze ati basi mfatiye icyumba na saro ariko abashyitsi bagiye bicara muri saro apana kureba mu cyumba cyanjye basi ibyo yasenkana ariko ari icyumba na saro ntabwo ufite shamburete rwose nubwo yaba ari nini ariko abantu burya bagucisha mu ijisho ariko mfata shamburete ugakubitamo irido ugakora icyumba hari ukuntu noneho usohoka gutya abantu bagahita babona ku buriri hose bicaye kuko yahakarido bakaba barahabonye muri saro haparitsemo akababura n'udusahane n'utubase ibyo bintu rero nibyo nanze ndagerageza basi mfata iki cyumba na saro ariko apana umuntu kureba ku buriri nubwo yabona amasahani n'iki ariko atakureba iburiri mwana ngo arebe ukuntu uryama mwana muri uburiri abantu bari ikintu cyubashye hari abantu nyine bafite shamburete bagakubitamo akarido ku buryo nyine bakora mu cyumba biriya bintu rero nabonye bisuzuguritse ufite amafaranga yo kwishyura inzu y'icyumba na saro mfite abadiyasipora mwana mfite abadiyasipora mfite abaterankunga mfite inshuti nyinshi bazabimfashamo kandi aho kwishyura icyumba na saro iyo tayari arahari wenda mu minsi izakurikiraho nibyo nzimenyera ariko aho kwishyura nyina bitanga warahita yatanga dore inzovu zitaragarutse erega ntabwo yagusiga ntabwo inzovu yagusiga nashariye se shaho muzi ibintu bimbayeho bigenze bite nishatse kujya kubomora hepfo nanjye bikuwe byari bimbaye ngenda mucitse uramusimbuza wari umaze kurya rawundi se uvishe kurata kamwe konye sawa rero ngiye mu kazi kenshi nagiye abakunzi bacu mukoresha na comment mutyoge nanzogera kugira ngo amakuru abagereho igihe nakagaruka kuri YouTube channel twebwe ntabwo tukiri abashyitsi turi abasangwa yego hanyuma rero reka mbanze banze 102 0 8 5 7 8 9 5 7 8 9 5 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8 7 8
gatandatu icyenda rero ibareko irafasha biretse biranze ngiye kurara rume kandi arangiza 0789 0789 gatanu karindwi 0789 079 gatanu karindwi amazero 3 gatandatu icyenda ukabone fasha fasha benshi cyane yes katinga mbanze ndebe ka kaboro ka Grace man hano kare ndabizi ariko nimero zabo ntago nzibuka hanyuma rero nago nasoza ntababwiye ibyiza bya Grace cyase Global Education Services yaje nk'igisubizo ku banyeshuri bashaka kwiga hanze y'igihugu ushobora kwibaza ngo bimeze bite kuri ubu ngubu tubafitiye full funded scholarship muri China tubafitiye full funded scholarship muri Italy tunabafitiye scholarship muri South Korea utegereje iki rero gana Mezo Trésor hano Nyamirambo bashe ko bakwandika cyangwa se wamagara nimero 07 9 20 54 032 ikindi no nimero iba no kuri WhatsApp komeze mugere ibihe byiza n'amagara mazima nge tubana umunsi ku munsi nitwa Sot Official Jabrace DCTV Rwanda umenye ko ejo tuzakora akazi turaranye ibiraka bigeze nko muri bitatu nanjye ubwo nahise mfata moto ingeza mu gashyekero nkigera mu gashyekero ngeze ku buriri iyo ufite umuntu w'inshuti yawe bitewe n'aho umusize yakamwana nahise muhamagara arambwira ati nzovu ngiye gukora muri loje ariko ntiyansobanurira iyo ariyo numvaga yuko byanze bikunze yaraye Sodoma nazindutse njya Sodoma ngenda mbariza buri loje arambwira ngo yakamwana ntiyageze ahangaha ariko akaba hari loje imwe twajyaga turaramo hano i Matimba ndavuga nti byanze bikunze reka njye kwa mushakira ndeko namubona nkamubwira nti byuka tujye mu kazi we nk'umunyamakuru dukubitanye akakanya ndimo kugenda mpigahiga yakamwana muri aka gace bivuze ngo indangamirwa za Sodoma mwazihaze za koridoro mwazahaze ntago ari njyewe yakamwana ndimo kumuhigahiga ntago nge naje mu ndangamirwa za Matimba ngengeze Matimba ndimo guhigahiga yakamwana ngo ndeko namubona nibura ngende ndeba no mu maroje ya Matimba ndeko namubona mwararaga mu zeroje hari loje twajyaga turaramo twayirarayemo hari umuvandimwe wacu bita Kiroso muri imisi umwe bafunze hari abantu yajyaga tuzana na ya modoka yiwe tukayiraramo ubu niho ngiye kugerageza guhiga yakamwana ndebe yuko ahandi hose wahize byanze niho nshigaje honyine nimubura ndetse nisubira igikondo cyambe najya mu kazi mureke umudakoranye tudakoranye niyo munsi wuzu udakoranye na yakumva atari igihombo koko nzo igihombo ariko byanze bikunze Imana ifasha ndamubona hanyuma urambwiye ngo yaherekeje umukobwa umwe bakunda hasa ubukwe bwa yakubundi ubona buriya bukwe buzaba ubukwe koko buzaba koko uriya mukobwa ni umwana mwiza ubushize ko hagiye bwawe bugiye kuba bisa nk'ibyanga hari umuntu uba ufite amafaranga yakamwana Nyirabitanga icyo gihe yagiye gutabara umuntu wo muri famille wari witabye Imana muri Kenya biba ngombwa ko ubukwe bwa yakamwana buhagarara ariko uwo mukobwa afite ubwenge yabwiye yakamwana ati yakamwana yagiye yashatse kumudama ashatse kumubomora umukobwa aramubwira ati ngiye tuzaryamana tuvuye kwipimisha uriya mwana afite ikinyabupfura ategereje yuko ubukwe buzaba hanyuma waherukaga muri zino karitsiye z'Imatimba kera urabona bihagaze bite Imatimba ni ahantu hazima ni ahantu haba hari muvoma y'abantu benshi bitambukira ari abajya za Kimisagara hehe ku ntaraga urumva Imatimba ni ahantu handitse izina kuva kera buri Matimba nahajyanya na Sodoma
ni karitsiye zimwe no mu migina ni amakaritsiye atekeye. Yego tugenda noneho tujye kureba Yakamwana tugende tuniganirira ubuse Imana ishobora byose, Imana niba ishobora turi byose. mubone nanjye Nabonye Yakamwana ko arimo gutuma ntibonera akazi. Abantu benshi bavuga ngo bagiye kuma ikiganiro ngo nimba ntari kumwe na Yakamwana ntabwo dukora. Nk'uwagiye kunyicisha inzara shabyihora. twigendere tugende tujye kumuhiga. Wafataga kamera ukagenda noneho udukurikira tukagenda tuganira mwana. Naho ubundi Nzovu zino karitsiye urabona ukuntu ziba zishyushye. Oya abantu ngiye bimatimba ndabakunda. Ni muvoma abantu baba batambuka bagira bati urabona muri business ikintu wacuruza imatimba cyose cyagura cyagenda kubera abantu. Uzi nk'uwakubita umureti nijoro hamwe na chipusi. Chips ubwo ni iki? Ifiriti. Hamwe ukabatekera n'ibyo bita igikomando. Igikomando ngo kiba kimeze gute? Ni ibishyimbo. Nimba na capati n'amagi sinzi ariko ni gutyo. Soma nakwigisha agachips n'indera. Agachipusi sinize se. Naho se ketchup urayizi? Buriya ugiye Bugande ukabita ndashaka ifiriti ntago bapfa kumenya ibyo ari. Uvuga chipusi. Chips. Ketchup urayizi? Nibyo bindi bamena ku ifiriti. Ibisa gute? Bitukura ariko ngiye sinjya mbikunda. Kubera bira bintu simbikunda. Mayonnaise, margarine. Kunywa amata sinjya nyanywa menya ariyo mpamvu nabaye mugufi. Iyo nza ko ibyo byose nabiremba narabaye muremure. Birasa nibyo bigira umuntu muremure. Sama vitamini se. Oya biriya n'ubundi biza byogera mu mubiri. Umwana utarabonye indyo yuzuye akeshi aragwingira. Buri umwana ategetswe kurya igi rimwe ku munsi. Kandi we ntaryo wigeze urya. Ntago njya ndya amagi. Ndetse ko ibintu byose by'abasirimu ntanakimwe urya. Shabyihorera. Byose byagenze bipfira hehe? Urabona biterwa n'icyo umuntu akunda. Cyangwa akuze n'ubundi ntabyo navuga ati singiye kwimenyereza ibyo nazabona. Ntazabona se urwego ngezemo rw'amafaranga igira igura ngahe? Igi ni 200. 200. Amata gura ngahe? Amata y'Inyange ni 900 cyangwa 1000. Margarine igura ngahe? Ntabwo mbizi ntabwo. Mayonnaise igura ngahe? Kuki se ndenga nkabigurira indangamirwa. Kandi ntabirya. Ibyo utarya uragenda ukabigura indangamirwa kugira ngo babone vitamine. Vitamine uzinaga mu ndangamirwa kugira ngo zinageho. Kuko buriya murazikunda. Iyo umukosoye hari ibyo aba yatakaje. Aba yatakaje ibiro. Uri kugarura vitamine. Ngaho ngo nta kintu muzima. Nese ko mvuga indangamirwa za Sodoma se namenyereye ndavuga izimatima. Izimatima ngo nta kintu ujye uzimarira Nzovu. Rega nanjye ntago zimpomoza. None se waragiye urazaka zakwiye. Matembo rebye nabi utamenye ni vidura rirye. Oya. Bagahita bakudoda neza. Ujya gutereta indangamirwa y'imatimba wambaye kasike kugira ngo niba kubita umutwe kasike igukingira. Bivuze ngo utagiye wambaye kasike ushaka kuhavana imisare. Ni imisare sha. Ariko ngo ejo bundi nawe ngo yarakubomoye umutwe yari umennye. Ariko ntago ya nta mutwe ni inzara abandi. N'usundi byagenze gute Nzovu? Ntago ibyo bintu bigeze ubimbwira ngewe. Ubundi byagenze gute kugira ngo shani ibye mama Queen twagiye mu kabari ka Sodoma ahantu bita kwa Tesi. Turamwenda muguriye atanya byandi byo kwiyenza ashaka kunkubita. Abakozi bo kwa Tesi abakobwa baramugukubitiye. Abo bakimara kumukubita bahise baduhamagariza imodokari y'umurenge wa Gikondo. Dusheduka turi kuri brigade y'Igikondo. Yena Yakamwana iryo joro twaraye muri sare tumeze nk'aho dufunzwe. Washiditse uri muri mabuso utazi ko wagezemo. Tuvamo buke bwaho. Ndiriye somo akuyemo. Isomo nakuyemo nukuzana nitondera mama Queen kuko nubwo ntago navuga ko nafunzwe. Ntago badushyize kuri polisi twicara ku ntebe tugeza mu gitondo ariko twanaryamaga ku ntebe ariko twaje mu gitondo ribira dufungura. Isomo nakuyemo ni ukwitondera nk'abantu bagira amahane kuko hari igihe birangira undi ugira amahane akubise umuntu ukabigenderamo cyane bakamukubita. Aho hantu ni yese ko twagenze dukomeze tubashakishe kuko ni hano hirya gato
ibintu byo kurwana abantu bazajya barwana ujye uhagendera kure nzovu nzambige aya umuntu yangira inama nzovu ko wagiye kuri brigade ukagira amahirwe ukarekurwa ubwo nturimo gukomanga imageragere urabona imageragere yose barambwiye buriya ngiye icyo mbikoreye ka ejo nanjye warantabaye wakubise bogisa mama Queen agwa gutya garamye uramuga ati sinshaka kuzongera gukubita nzovu niyo mpamvu nanjye ngutabaye oya nzovu buriya turabavandimwe ntabwo umuntu wahura n'ikibazo ufite ubushobozi bwo gutabara ngo mbere yo gutabara cyakora gusa indangamiro uhita uzikatira umuntu araje arambwiye ngo uri umusitari ngo ndagukunda cyane ngo njya nkubona kuri YouTube ngo none ngo bagira amayeri menshi none hari ukuntu yacuruza gute hari undi wanjyanye mu kabari ejo bundi ngo agiye kungurira dufata icyo kunywa dufata icyo kurya arangije arambwira ngo ngewe uri bwishyure kandi ari wowe wagiye kukugurira ari we wagiye kungurira we yarambwiye ati ngwino ngewe ndi ukuntu ubagura inzoga nyinshi bashaka kuguhombya bakajya muri toilette bakihaga bakaziruka ngo kugira ngo bahombye umugabo bakagaruka bagasaba izindi bakanywasha uzi ko ngiye narutse inzoga abantu mwanda yamwe muri kubona ibintu mudukora bizabagezaho ibwo ariko nabo bashaka kubaho ugiye gushaka umugore wawe gahunda zigeze gahunda zo gushaka umugore bitarenze kwa kabiri uyu mugore tuzaba turi kumwe ubu bintu urabiha umugisha koko ko kuwa kabiri gahunda ziba zabaye nimara ngiye gushaka umugore mwanda yamwe ibyo kurirwa munahuna mu mabuno yanyu jamais de la vie ntabwo muzongera kumbona ubwo ugiye kuzinsigamo watse nanjye nkarongora se wowe nufite umugore n'abana ese mbana nawe wowe watekinika ugasubira ku mugore wawe ubu nagashaka kubasiga mu ndangamirwa ntibazanyica njyenyine yewe ngiye kwishakira umugore ibintu by'indaya rwose parike igihe nasambaniye ni kirekire cyakora ningira amahirwe nkajya kwipimisha ngasanga nta sida mfite sha hehe n'indaya nzahita nsezera ku ndaya burundu sida uzayibura ariko wowe wagiye kuzita indangamirwa kandi ari indaya kubera ni indangamirwa tujye tuzubaha noneho murazirangamira urayibona ukarangamura ntabwo sida izaburamo niko nzova avuze wapfukamye nkagusengera unsengera wowe uri pasiteri pasita nzovu ndapfukama umusengero murambikaho ibiganza aho se yaka tuvugisha ukuri ko ninjoro twari turi harya ni kuri baoba ni he kakabari namuherekeje mugeza ngemeruka kuri stade ahita afite akamoto yerekeza he na ruveshi ikaramu nese wowe kuki wahise uza hano ugahita uza ku ndangamirwa utandukanye na sheri nese ko yambwiye ngo azambamuza ariko tumaze kwipimisha niyo mpamvu uza mu ndangamirwa aze kunsura kugira ngo umuntu aze kunsura agende atanansamuje uhita ubishaka nahise niyaranja rwose uhita ukoresha plan cyo kwa yaka ariko se ubu ngandeba ntubona ingaruka reba nk'ubu ngubu ushize nzovu bamusigiye imisare nawe mwari mwicanye hariya mwaritse bino bintu mugashaka abagore irandaye ni n'umusore yari kuguhitana cyari kunyica pe wenda yaba ari n'akaraya gato gato ku buryo twajya mu mitsi ubonye ukuntu ari igisore wabonye ibuna afite mfite buna ariko shana nariseseyeho ufite nimero zose ngo umpe nanjye muhamagare nanjye mubomore ndaziguha urazimba ariko ni ukugenda uyafite nditwaza amabuye abiri mu mufuka mama Queen araterura akajugunya uriya we noneho araguhita wabonye ukuntu ari umusore afite ibuno shaho yari karagaga aho naricaye akamwana yakabona amafaranga uba yashyize kugira ngo mugeraho neza ubura 5,000 byo kumwishyura ega banyweye cyane ariko uzi amafaranga yandiye uzi ko twariye burusheti zigeze muri 12 ngo burusheti bigura ngahe none uzi inzoga yari ari kunywa yanywaga mitsingi y'abagabo ariko abagore b'iki nk'abagore banywa mitsingi nari nzi ko mitsingi ari y'abagabo primus ikaba iy'abagore none abagore nibo basigaye binywera mitsingi bizagenda bite nakaga mitsingi nawe akakindi umanura namaye nagize wenda yagukosomye hafi 30 ese jo nitwirirwa utwo wakoreje ubu yatujyanye twose
kiriya cyatanu mbonanye nicyo nari nsigaranye na cyaragihuye. Hanyuma rero ahubwo uranigira n'akamoto nigira n'akamoto tujye turagenda n'amaguru aho tugiye gukorera baratwishyura n'ubundi aya moto. Uzi ko bizarangira depression nayo ibafashe bikarangira mwitwikiye mu nzu nka wa mugabo oya twaye ntabwo tuzitwikira mu nzu aho kugira ngo tuzahunga twigendere. Mwumvisha abakuru y'umugabo witwikiye mu nzu n'abana uriya mugabo ariko ni iki inshuti yanyu njyewe ni inshuti yanjye naramukoreye mu biganiro mu mafilimi ariko njye sinigeze mukorera nakuvuganye na manager wiwe bwa businzi bwanjye turaburana turananira yaramamagaye rwose uriya mugabo witwitse Imana imuhe uko ridashira. Njye ahubwo nubwo yitabye Imana cyo namugaya nuko yatwitse bari abana. Njye bari abana barambabaje. Bari abana nta muntu batababaje. Mbega akana k'agakobwa we nakabonaga ku foto nkarira. Ari kuvuga ngo tuzatora Kagame sinzi niba akavideo kako barakabonye. Narakabonye sha. Sasa nk'ubu we byagira ku rwego rwo kwakuyahura n'ubwuzima bwakwanga. Nakwiyahura ngeze ku munota wanyu. Burangiye ntabwo napfa kwiyahura. Ngiye banandase kano kaguru. Umusikare twari turi kumwe yarambwiye ati yaka tugiye kuruka tugusige kandi niba gufite barakwica nabi. Reka ngukubite ry'umutwe. Nambwira mbabarira ntunyice we simbuka nsigira akabunda kanye. Nibaza ndabarasa nanjye banyica ariko ntabwo ndi bubure nanjye buntuburamo. Umukobwa yaragenda ariko bageze inyuma. Komanda wacu bamwitaga Alpha tukamuzinzi karusaga. Abo twabanye muri CNDP baramuzi. Yari ayiwe w'icyama. Yahise atanga komanda aravuga ati mwadivasinge. Barabasikari barashwe mu bakure ku kiwanje. Abasikari bacu baradivasinze twari dufite biko yari yaturutse ibumoso. Baradivasinga bakubise amakompora abiri yarapigi. Aduye ahita yiruka baratsa badukura mu kiwanje ku kibuga cy'amaraso. Naravuye kano kaguru butsi nari nambaye yuzura amaraso. Asigaye ahaguruka mu kiganiro. Usigaye warigize yaka. Ariko isegeteje buri nawe yagiye mu nama haguruka mu kiganiro. Tuganireho gato n'undi yaka. Uri icyo tubwira. Ubwo bigenda bite? Nukuvuga bahise badukura ku kibuga bahise baza baraduterura yaramaze kwiruka ko tuba dufite abaganga. Baragenda baratudeployinga nako baratuderesinga kutuderesinga baraduha amaraso n'iki bankuramo butsi ndategereza kubona wambaye buti kuzura amaraso buri umuntu agira amaraso menshi ni kwa kundi amahirwe nagize ntabwo nari nanyweye mbwire n'abandi barashe bura kujya kurwana wanyweye ni byiza pe upfira mu munyenga ariko iyo wanyweye ugafatwa n'isasu urava cyane kurushaho mbwira abasirikare rwose muri kuri tere cyane cyane by'umwihariko aba M23 iyo wanyweye inzoga nyinshi ukaramukurashwa amaraso aba yashyushye kugupfuka biranga. Hanyuma rero reka mbanze banze 102 078 89 gatanu karindwi amazero 3 gatandatu 9 reko irafasha biretse biranze 078 gatanu karindwi 078 079 gatanu karindwi amazero 3 gatandatu 9 ukore kwirafasha fasha cyane yes katinga mbanze ndebe ka kaboro ka Grace man hano kare ndabizi ariko nimero zabo ntago nzibuka.
turi ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali i Kanombe, naho twaje guherekeza abana b'abanyeshuri bagiye kwiga mu gihugu cy'Ubushinwa. Ni Global Link Education Services, n'ubundi nk'uko bisanzwe ni imwe muri kampani zifasha abanyeshuri kujya kwiga mu mahanga, ariko by'umwihariko cyane cyane full fund scholarship iboneka mu gihugu cy'Ubushinwa. Hamwe umunyeshuri ajya kwiga nta mafaranga n'atanu atanze aho azajya yiga, ahubwo akazajya afashwa kuba yahabwa amafaranga twakwita nk'aya buruse amufasha kuba yabaho umunsi ku wundi. Ubushize twohereje abanyeshuri bagera muri 20 bagiye kwiga muri faculties zigiye zitandukanye mu gihugu cy'Ubushinwa. Uyu munsi ni abanyeshuri 13 Global Link Education Services yafashije kubona ibyangombwa bakajya kwiga mu gihugu cy'Ubushinwa muri rusange. Tugiye kuganira nabo twumve imbamutima zabo uko batekereje guhitamo kujya kwiga imahanga. Hari abantu bumva ati ngewe umenye bwanjye ndabukura ahangaha nzanabukoresha ahangaha, cyangwa se ndabukura ahangaha ngiye kubukoresha ahandi. Abandi bati ubumenyi bwanjye nzabukura hanze nze mfashe kubaka urwatubyaye. Bahisemo rero kujya gukura ubumenyi bwabo mu gihugu cy'Ubushinwa ndetse n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye. Global Link Services igufasha kuba nyine wabona amashuri mu gihugu bigiye bitandukanye, ariko benshi bakunda igihugu cy'Ubushinwa bitewe nuko hari full funded scholarships. Yoga nabo abanyeshuri bagiye kwiga mu gihugu cy'Ubushinwa twumve imbamutima zabo. Se batekereje gute Global Link Education Services, batekereje gute kujya guhitamo mu gihugu cy'Ubushinwa, batekereje gute amafakulite bagiye kwigayo muri rusange. Itsinda ry'abahanzi aba n'abanyeshuri twarabanye twize kuganira ubwo bari muri process yo gushaka ibyangombwa. Umusaba imeze fresh? Ni sawa ni bira. Urakomeye cyane. Bisa nk'uyegereza mikoro mo gatoya. Yego. Nawe umeze fresh? Yego meze neza. Mwitwa gute abadatana? Nago dutana. Right, you together forever. Aba nabo n'abanyeshuri bagiye kwiga mu gihugu cy'Ubushinwa, right? Yego. Nyibutsa ari kwiga iye faculty? International Trade, International Economic and Trade. Mu ihe level? Level 1 ni bwa mbere. Nibwo ndi gutangira. Nibwo uri gutangira. Alright. Amahera nawe yakuyemo? Baraheje ati umushinga ushobora kumerera nabi, reka mbe nikuyemo amaherena. Aha. Alright. Ngiye kwiga civil engineering. Engineer w'ejo hazaza. Uriyumva gute kuba magengo aya ngaya application wakoze igihe kigeze kujya noneho utangire kujya kwiga mu byo apply? Ni ibintu bishimishije cyane, ndishimye cyane kuba ngiye gutangira inzira yo kuachivinga goals zanjye, tena nanone mbifashijwemo na Grace. Ni ibintu byo kwishimira cyane. Icyizere wari ufite ukijoininga Grace cyanganaga gute uyu munsi noneho wamaze gukonfirma ibingana gute? Turi kuri airport. Yego. Nambaye neza by the way. Thanks. Right. Nagiye gukora Grace, nagiye kuri Grace narindi show. Kuko nago numva how umuntu ya paying money nabone service. Yeah, sure. Kandi we are in a right country, so narindi show. Yego. All right. Reka mbashimire muzitware neza, muzadogarire neza. Yego. Ako muri kapari? Oh yeah. Almost cousins. Hey, no cousins. Yes sir. Cousins ndabizi sha. Bakandi uratangiye. Right. Amara mimana bari namwe mugira urugendo rwiza. Kandi ubumenyi mugiye guhaha muzaburonke muze musavinga icyababyaye, right? Murakoze cyane. Murakoze. Yes sir. Ugira nawe uri munyeshuri umusa witwa nde? Murakoze, amazina yanjye ni Hirwa Ivan. Hirwa Ivan. Ugiye kwiga nawe mu gihugu? Muri China. Muri China. Mu ya faculty? Computer Science and Technology. Computer Science and Technology. Wow, ikigo cyitwa? Jiangxi University of Engineering. Muhe mugi? Guangzhou. All right. Watagiye kubimenyera byose. Niye munge ufite mu Bushinwa, ngiye mafite munge y'imirire. Ayanjye nta mpungenge mfite rwose. Twatunyumansi uzaturya. Nibikunda. Nuko yiga hagati igeze gute? All right, waplainze ryari ibyangombwa byabonetse ryari uyu munsi ugiye kwiga September intake? Ye na plainze mu kwa gatanu after 1 week nahise mbona admission yanjye. Wow. Ubu ngubu ugiye kwiga. Uriyumva gute sasa rero ubu ngubu? Mba mutima zawe. Family yaguherekeje. I saw your sister, I think. I saw your brother over there. Baguherekeje. Uriyumva gute muri wowe? Yewe nge ndumva nyine nishimye. Ntabwo numvaga kigiye nyine kizagera nanjye nkajya kwiga hanze. Ndumva nyine nishimye byandenze cyane. Alright. Target ujyanye ni zihe? Target njyanye no kongera ubumenyi ndetse no gushaka izindi opportunity hanze
ku buryo wenda nazikoresha mu gihugu cyanjye. Thank you so much Ivan, may God bless you, ugira urugendo rwiza cyane. Ubwa mbere w'indege bisa nkaho ari ubwa mbere. Nugaruka uzambwira uko bimeze. Nzakubwira. Abajyambwira ko bitera ubwoba. Alright, Imana ibane nawe. Murakoze cyane. Ndi kumwe n'undi munyeshuri numvishe bakwita Sara, witwa nde? Nitwa Ntwari Simbi Sara. Intwari Simbi Sara. Yego, ko muri muto cyane. Ukaba ugiye imahanga koko? Ntabwo ari cyane. Ntabwo ari cyane. Alright. Ugiye kwiga mu kihe gihugu? Ugiye kwiga iye faculty muri he degree? Ngiye kwiga muri China. Ngiye kwiga Electronics and Information Engineering. Wow. Yego. Engineer ubijyanye n'ikoranabuhanga, electronic and technology. Information. Information and technology. Engineering. Wow. Imana izabane nawe. Kuki wahisemo kwiga iyo faculty? Urebye nizo nzozi zanjye. Niyo nakoze nifuza. Yego. Segonderi wigaga iki? Nigaga PCM. PCM. Kandi uza mu bambere. Yego. Shimane guha umugisha wana. Ibyatura nimwe mwabishoboye mu buryo bworoshye. Uriyumva guteka kanya kuba ugiye kujya mu gihugu cy'amahanga, ubwo ni mu Bushinwa. Bwa mbere? Uriyumva gute noneho? Ndishimye cyane. Bakubwiraga ngo ntuze kurira. Mama narire baguherekeje mu rugo. Message wagenera abandi bana bakiri bato bafite vision yo kwiga ni iyihe? Message naho abandi bana nuko nabo bashaka Grace kabafasha kuko bita ku bantu babo, barabakurikirana cyane bakareba process zose aho ziba zigeze. Natwe ntabwo twari tuzi ko bizakunda ariko Grace yadufashije birakunda. Rero nabo nabashishikariza kubagana, bazabafasha kandi baziga no mu bihugu bifuza kuko si China gusa. Hari Canada, hari USA, hari za Germany, aho umunyeshuri yifuza bamushakira scholarship. Ntabwo byakugoye? Ntabwo byangoye. Alright, Imana ibane nawe rero, ugira urugendo rwiza, uguruke neza mu ndege, uzanige neza, amasomo azabe meza, kubera Imana byose bizakunda. Reka nkore kubanza usezere ba mama, Imana igumugisha. Bye. Yego. Sezera mami. DC TV.